generali sabeimana dogue Arias kastari umwe mu basirikare yabashije kugera ku ipeti rya generali mu rwanda na juvenali habyarimana yamenyekanye cyane mu gihe yihanganaga n'ingabo za arape inkotanyi mu mutara kastari nk'umusirikare yabaye umugaba mukuru w'ingabo ishami rya gisirikare kugeza apfanye na shebuje habyarimana mu ndege ni indege ya faru mirongo itanu hari ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane uyu Nsabimana dogue alias kastari wamenyekanye mu rwanda rwo mu myaka y'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda niwe tugiye kugarukaho mu kiganiro cy'uyu munsi aho tugiye kwibanda ku buzima bwe bwite ibyamuranze uburyo yabaye mu mwuga wa gisirikare nuko yitwaye ndetse n'urupfu rwo narwo rwavuzweho byinshi iyi ni insinzi TV bagutegura iki kiganiro n'ibizimana christia naho iyo ugiye kukikugezaho nitwereke safari mbahaye ikaze ariko sha uza uvumbi ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite yawe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakuze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zica inkuhaha intungamubiri zagomba guca muri iki gice by'umwihariko bamwe muri twe twari muri iki gice guhera rero kuva ahitwa ku muvumba wa hazi cyangwa nyagatare y'ubu cyangwa rukomo kuko hose hari ingabo zaje muri iki gice tugasabwa kubanza gukuraho nyagatare aricyo cyari ikirindiro gikomeye cyane cy'ingabo za habyarimana ndetse nasaba imana wari warabaye umugabo w’ingabo niho yabanje kuyoboraho kugira ngo nyagatare ivemo abantu basunike basunike baze bakuremo gabiro baze mukarange ariho twaboneye jenoside bwa mbere abantu bahiciwe b'abatutsi kuri ruriya rusengero tuharenge tuze kabarondo kigarama muri aya mayira ntabwo byari ibintu byoroshye tuvuga ko no gucika ku icumu hano hakagira abasigara ni ya mana yacu turinda kuko byari bigoye ko hano icya mbere hano hari umusirikare mukuru wariyoboye ngo zo kwa byaimana seyamana kastari uwabitaga kastari urumva yari atuye hano hepfo hepfo gatoya y'aho iyi isambu y'ibitaro iri urumva rero muri icyo gihe hari abasirikare bari badifesinze hano bari bashyize bashyize uburinzi hano byaribwiye ko uyu musozi ubundi tuvuga ko ari n'umuntu wasigaye nsabimana de bratisci yari yaravunitse tariki ya makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na gatanu avukira mu cyahoze ari perezida ya ruhengeri akaba yari umuhungu wa w'abwanandaribona nicola na madame nyirambo na mariciene kimwe na benshi mu bana bo mu bihebye yarize ndetse arangije amashuri yisumbuye yahise yerekeza mu ishuri rya gisirikare saba imana de buratis yasise we umuntu wari ukomeye cyane mu gisirikare mu muryango w'iwabo kuko yari afite mukuru we w'igihangange mu gisirikare witwaga abangamwabusitanisilasi uyu we yari yihariye kuko uyu mukuru we yari yararangije mu gisirikare muri poromosiyo ya gatatu y'igisirikare iyo mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo itandatu na kane aho yarafite nimero ya gisirikare ya zeru zeru makumyabiri uyu poromosiyo yari irimo abandi basirikare nka rizinde teonesite bagosora teonesite rwagaflita pierre celeste n'abandi basirikare bakuru bakomeye kandi ntiyari kuriye habyarimana wari mui promoiyoyao uaka962 mu mwaka na gatatu ubwo habyarimana yafataga ubutegetsi biciye mu ku ubutegetsi bwa kayibanda gregwar nsabimana deogratias wavukaga mu ruhengeri yahise azamuka byihuse kuko muri icyo gihe ubutegetsi n'izindi nyungu z'igihugu zahise ziharirwa n'abavukaga mu majyaruguru y'igihugu ahitwa mu rukiko muri za Perefegitura za gisenyi ruhengeri na byumba ariko n'ubundi kubera umuvandimwe wa banga mwabo hari icyo byari bisobanuye ubwo rero kumenyekana ko umuvandimwe we byamuhaye umwanya wo kuzamuka ku buryo mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani yagizwe wari ushinzwe iby'itumanaho muri ambasade y'u rwanda mu mujyi wa buruseli mu bubirigi ariko aza kwirukanwa na perezida habyarimana kuri uwo mwanya mu mpera z'imyaka y'igihumbi magana cyenda mirongo inani gusu yari yariyekewe mu gisirikare kubera aho yavukaga ariko ntiyahabwe inshingano zihambaye ariko kuva urugamba rwo kubohora igihugu rutangiye tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda sabe imana de garatis yitwaye neza mu kuyobora ingabo za fari mu guhangana n'ingabo za arap inkotanyi byatumye shebuje habyarimana n'abantu bo mu kazi bongera kumugirira icyizere ubwo afite ipeti rya koroneli mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kabiri wiyisabimana de garatis ubwo yari anayoboye ingabo za fari yatangiye ibitero ku ngabo za arapiye inkotanyi biba n'intangiriro y'intambara yiswaga santimetero mu rugamba yayoboye yungirijwe na koroneli mariseli Gatsinzi ntabwo yabashije guhagarika umuvuduko w'ingabo za arapiye inkotanyi zari zimaze kwisuganya no gukomera bitangaje muri ibi bitero byo kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kabiri koroneli Nsabimana imana n'ingabo ze batakaje ibirindiro bigera ku icyenda byose byigarurirwa na arapiye inkotanyi ibyo birindiro byafashwe ni mabare runyinya bushariya mbere n'iya kabiri gashenyi kabuga ke ntaramananya bihara byarahitwa ngarama ndetse na tabagwe ibi birindiro byari bivuze kinini ku ngabo za Leta letafari ariko kuri shebuje habyarimana gutsindwa na arapiye inkotanyi kuri koroneli Nsabimana ntabwo byatumye amugabanyiriza icyizere kuko yari yarakozwe byose ngo ahagarike inkotanyi mu bihe byari byabanje ariko kuri iyi nshuro ntiyabishoboye ariko bidasubirwaho yari yaragaragaje ubushobozi ntagereranywa mu biterewe ahanganye na RP inkotanyi mu gihe cy'intambara yo kubohora igihugu muri uyu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kabiri ni na bwo ingabo za RP inkotanyi zanigarurira ibice byo kumurinde muri perefegitura ya byumba ibi byagaragaje ko ingabo za leta zari zitangiye kunanirwa urugamba gusa ibi byari bifite aho bituruka k icyo gihe no mu buyobozi bw'ingabo perezida habyarimana atari acyumvikana n'abagaba b'ingabo z'u rwanda bariho kuko kuva mbere cyenda na kabiri biturutse ku gitutu cy'amashyaka ataravugaga rumwe na habyarimana ndetse na e mlnd perezida habyarimana yafashe icyemezo cyo kuva ku mwanya wo kuba umugaba mukuru w'ingabo aho yungirizwaga n'abandi bantu babiri haba ishami rya gisirikare ndetse n'irya jandarumori nibwo rero aba bari bamaze imyaka 19 bamwungirije noneho yahise abazamura bagira abagabo b’ingabo. ubwo nibwo rora serubuga yagizwe umugaba w'ingabo ishami rya gisirikare naho piyeri celestin rwagafiriti agirwa umugabo w'ingabo ishami rya jean ndetse abigeze mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri nanone habyarimana ashyiraho guverinoma yari ihuriweho n'amashyaka atandukanye arimo mdr psd pl n'andi atandukanye aho yose yari ari kumwe na m muri iyi guverinoma nshya nibwo noneho habyarimana yavuye ku mwanya wo kuba minisitiri w'ingabo yari amaze imyaka cumi n'icyenda amaze ashyiraho james Gasana wari ufite imyaka mirongo ine n'ibiri icyo gihe wavukaga muri perezida ituriyebyumba akaba yari ari mu ishyaka rya mdr noneho aho habyarimana yari amaze gusa n'utakaza igitinyiro yari afite mu ngabo nk'uko yagihoranye kuva yafata ubutegetsi muri kudeto y'umwaka wa magana cyenda mirongo irindwi na gatatu ariko ubwo nanone aba bagabo yari amaze gushinga igisirikare cye bari batangiye kutamwumva ahubwo kenshi bagakurikiza ibiturutse mu kazu ndetse n'uko babyumva nk'abategetsi ba gisirikare habyarimana juvenal wari umugaba w'ikirenga wa fare yabibonye nk'uko abo bagabo yari yarahaye byose bari batangiye kwibagirwa ababagize abo bari bo ndetse anafata umwanzuro wo kubasimbuza akabirukana mu gisirikare nka perezida yategetse minisitiri w'ingabo james Gasana gusezerera koroneli rurasire ubuga na koroneli piyeri celestin rwagafi agaragaza ko imyaka yabo yari itakibemerera kuba abasirikare maze azana abandi bantu bashyashya yumvaga ko bagomba kumwumva kandi bagategeka igisirikare mu buryo wabishakamo ni bwo rero tarikiya cyenda z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka na kabiri ornel serubugarora yasimbuwe na koronel nsabimana degratias ariar castar ku mwanya w'umugaba w'ingabo ishami rya gisirikare naho koruneli ndindiriye imana oguste agirwa umugaba rwa yng iyo nzira byaciyemo kugira ngo nsabaimana degratias ave ku mwanya wo kuyobora ingabo ku rugamba nk'umusirikare w'umurwanyi akagirwa umuyobozi w'abandi basirikare mu gihugu cyose gusa nanone inzego z'ubutasi za leta zunze umwe za amerika cia zishingiye kuri raporo yaturutse muri ambasadi ya leta zunz umwe amerika mu kwezi kwa cyenda na gatatu zagaragaje ko nsabaimana degratias Atari we meza simbura, ahari. we gusimbura ai kuva kera we yagaragazaga ko politiki za MDL kuruta mdl ngo ndetse yewe perezida habyarimana n'umugore we bifuzaga ko oonl bagosora bsari we wamusimbura ariko minisitiri w'ingabo james gasana ndetse n'abandi bari bagize guverinoma iki gitekerezo ntibagishyigikiye ngo ni muri iyo nzira rero ooneli nsabimana yahawe izo nshingano nyuma yo kubona ko w'ingabo byanze perezida habyarimana yakoze ibishoboka byose bagusuragirwa umuyobozi w'ibiro bya minisitiri w'ingabo kuva icyo gihe rero izina rya koronene nsabimana de bitaga kasitari ryatangiye kwamamara mu gihugu cyose atangira kugira igitinyiro kidasanzwe mu basirikare biturutse ku miyoborere ye ndetse n'uburyo yitaga ku ngabo koronene nsabimana uretse n'abasirikare n'abaturage basanzwe baramumenye cyane ku buryo buhambaye kuko byari no mu gihe itangazamakuru ryari rimaze gusakara hose mu gihugu cyane cyane ryigenga mu ntangiriro ka yasaga n'utumvikana n'umurongo wa mrnd ariko amaze kugera ku mwanya wo kuyobora igisirikare cy'u rwanda yatangiye gukurikiza ibyo bashebuje bo muri mrnd ndetse no mu kazi bari bakeneye rimwe ikinyamakuru isibo cyamenyekanye cyane mu kurwanya politiki za mrnd ndetse na habyarimana tariki ya mirongo itatu mu kwezi kwa cumi mu mwaka wa magana cyenda mirongo cyenda na kabiri cyashyize hanze ishusho mu kinyamakuru cyayo cya nimero ya mirongo irindwi na kane aho icyo ubwacyo cyashushanyije agatakanziga perezida habyarimana ndetse na sabimana de buratiyasi baganira ni ishusho yagaragazaga perezida habyarimana yambaye imyenda y'intera hamwe abwira koronine sabimana ati buriya hagize uwivugana disi sinaba ngize amahoro sabimana nawe yarimo asubiza ashebuje habyarimana ati birakomeye cyane kuko abanyenduga ntitwabakira muri iyi shusho yakozwe n'iki kinyamakuru isibo iruhande rwa habyarimana na sabimana hagaragara agatakanze nawe wari ufite intoryi ari kubwira sabimana ati ''jya kuri izi ntoryi maze wirebere ngo urakora ibyo dushaka'' intoryi ngo zagaragazwaga nk'izirimo maji cyangwa se izindi mbaraga z'ububasha zari gutuma sabimana ahindura imitekerereze ndetse n'indake icyo kinyamakuru cyashakaga kugaragaza ko kastari hari ibyo yahawe bituma akurikira umurongo wa habyarimana na emelianide ndetse kandi iyo foto irimo igaragaza uburyo sabimana nawe yari atangiye kwiyegerezwa ndetse no gukoreshwa mu nyungu z’akazu na emelianide disimasi wavugwaga ahangaha n'iminisitiri w'intebe nsengeri aremye disimasi wayoboraga guverinoma yari ihuriweho akaba yarakomokaga muri perefegitura ya gitarama akaba kandi yaranabarizwaga mu ishyaka rya mdr nyuma y'igihe rero nsaba imana yabaye umwe mu bakomeye ndetse bavuga ari kijyana muri leta kuva tariki ya munani gashya ntare mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatatu mu gitero cyitiriwe tariki ya munani ingabo zari ziyobowe na nsaba imana nk'umugabo mukuru wazo zahuye n’igitero n'igiterokarahabutaka cy'ingabo za arapiye inkotanyi maze faritsindwa bihambaye ndetse inatakaza ibice byinshi byari mu maboko yayo inkotanyi zanyuze mbere na mbere mu cyiciro cyo kugaba udutera nshuma ku bigo by'inzirabwoba bagamije kuzambura ibikoresho bya gisirikare birimo imbunda n'amasasu ibiribwa imiti n'ibindi iyo bamaze kubigwiza bizeye n'umubare wabo bagaba ibitero ku makambi ya gisirikare akomeye ndetse byaba ngombwa bakahigarurira ahangaha byagaragariye buri wese ko igisirikare cy'u rwanda cyarimo kigenda gicika imbaraga nyuma yo gusinya amasezerano yarusha mu kwezi kwa munani ku mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu leta y'u rwanda yari iyobowe na juvenali habyarimana yatangiye imishinga yo kuburizamo ishyirwa mu bikorwa ry'ayo masezerano muri byinshi byaciyemo koroneli sabimana deogaratiyasi nawe yakomeje gukina politiki ze nk'umuyobozi w'ingabo mu byari biriho kubaho byose ubundi rwose muri rusange sabimana deogaratiyasi ntiyakundaga abatutsi ariko nanone kubarimbura muri jenoside bose icyarimwe ni atarashyigikiye yumvaga inkotanyi za RPA ndetse n'abatutsi b'abasivire bafatwaga nk'abanzi barwanywa mu bundi buryo ibyo guhindura abatutsi bose abanza bihariye b'igihugu sabe imana dekoratiyase nawe wabifitemo uruhare rwihariye kandi rukomeye kuko ubwo yari mu basirikare icumi bari muri komisiyo yihariye yashyizweho na perezida habyarimana hari ku itariki ya kane z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na rimwe ni komisiyo yari ifite inshingano zo gusesengura no kwerekana umwanzi w'u rwanda n'uburyo gisirikare politiki n'itangazamakuru iyi komisiyo y'abasirikari icumi yiswe ubwonko bwa jenoside rusave di jenoside mu gifaransa mu rukiko mpuzamahanga mpona rwashyiriweho u rwanda rwarusha muri tanzania rumaze gufata imyanzuro rwashyikirije perezida habyarimana ariko nanone ntiza kugarukaho byihariye na koloneri sabeimana deogaratiyasi mu ibaruwe yandikiye abayobozi b'ingabo na jandarumuri mu gihugu cyose mu ibaruwe nayo twagarutseho kenshi ku itariki ya makumyabiri na rimwe z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo icyenda na kabiri ni ibaruwa yari ifite nimero cumi na kane mirongo itatu na karindwi akarongo kaberamye ga kabiri akadomo kabiri akadomo kane aho yagaragaje ko umwanzi nimero ya mbere w'igihugu ari umututsi wese wese yaba uw'imbere mu gihugu ndetse n'uri hanze yacyo noneho hakaba n'ikindi gice cyari cyiganjemo umufasha umwanzi abo bakabaho tuba tumva ku bwa habyarimana muri iyi baruwa koroneli nsaba yagaragaje ko ibyo ari uko biteye ndetse anasaba ko ingabo zigomba kwigishwa ibyo byose zikanabisobanurirwa ndetse akajya agezweho raporo y'uko zigenda zibyumva nta gushidikanya rero ko ibyo byari muri iyi nyandiko ya Nsabimana byagize uruhare ntagiriranywa mu kuba urwanga abara ingabo za leta fari bagaragarije abatutsi kuva icyo gihe ndetse bakarushyira mu bikorwa mu buryo bwihariye mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane ubwo babatse bidasanzwe muri jenoside yabakorewe ku rundi ruhande amasezerano ya rusha yateganyaga ko kuva tariki ya mbere z'ukwezi kwa mutarama mu mwaka wa 1994 abagaba b'ingabo muri far ndetse no muri rp inkotanyi bagombaga guhabwa ipeti rya General majoro ndetse n'andi mapeti y'abandi basirikare agashyirwa ku kigero kingana ngo ivangwa ry'ingabo rizagende neza nk'uko byagarutswe na na general romeo daleir wari umuyobozi w'ingabo z'umuryango w'abihumbye zari mu rwanda minwari mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane mu gitabo cye sheke hanze wivu de devo yasohoye mu mwaka ibihumbi bibiri na gatatu yagaragaje ko kuva tariki ya mbere mutarama mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane ibyo byashyizwe mu bikorwa koko maze paul kagame wari umugaba w'ingabo wa arapiye inkotanyi n'abagaba b'ingabo muri fare ari bo nsabaimana deogaratiasi na ndindirimana augustin nabo baba baje n'irari majoro rero kuba nsaba imana de garatis atarashakaga ko abatutsi barimburirwa rimwe muri jenoside byatumaga bagenzi be b'abasirikare bari mu gice cy’abaheza nguwo bo babonaga ko gutsemba abatutsi aricyo gisubizo cyonyine cyatuma abahutu babona amahoro bamureba nabi abo bari barangajwe imbere na koroneli teyoneste bagosora leta unakoronela na torensenge yumva major aloize ntabakuze major mpiranya porote koroneli reyonari nkundiye koroneli ntubaharora lietona cornel dr baransaritse n'abandi batandukanye aba bose rero bari bahuriye mu itsinda amasaso bashakaga gutsemba abatutsi ariko ibibari babizi neza ko generali nsabimana atabishyigikiye ndetse ikindi bamuhoraga ngo niukubwe yumvaga ko igisirikare yayoboraga cyahuzwa na rp nkotanyi hagakorwa igisirikare kimwe cy'u rwanda ibi na byo byamushyize ku gitutu cinshi cyane ndetse mu buhamya bw'uwitwa jan bilala ubwo yavuze ko mu kwezi kwa 3 mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda na kane generale nsaba imana yamweretse lisiti y'abantu igihumbi magana atanu bagombaga kwicwa n'igisirikare ngo gusa Nsabimana yagerageje kwimura ibikorwa byo kwica aba bantu inshuro zigera kuri eshatu ariko azakuganzwa nuko habyara imana nawe iyo nzuye kabo abantu bagomba kwicwa ngo ariko kuva ku itariki ya makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa werurwe kugeza tariki ya makumyabiri na karindwi z'ukwezi kwa werurwe ku isaha ya saa saba z'ijoro mu gihe icyo gikorwa cyagombaga kuba byageze perezida habyarimana ataratanga itegeko rya nyuma ryo kwica abo bantu mu butumwa bwa kapitanie wari wa mu ngabo z'u rwanda akaba yarakoreraga muri perezidansi ya repubulika aho yari imaneko wihariye wasagatwa wari umujyanama wihariye perezida habyarimana yabwiye komisiyo y'umucyo yakoze iperereza ku ruhare rw'ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi ko mu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane yahawe akazi na shebuje koroneli isagatwa ko aho amakuru y'icwa rya perezida habyarimana yari arimo akwirakw aho yari arimo aturuka muri raporo kapitani tuisenga yakikije koroneli isaga yamugaragarije ko yamaze niba abasirikare bo baheze ngo nina agarutseho hejuru bari bayobowe na koroneli bagosora aribo bari inyuma y'ayo makuru ngo ndetse bashakaga gukora kudeta ngo ariko batenyaga igikundiro no kwamamara kwa jenerali isabimana deogaritse mu ngabo ndetse no mu baturage basanzwe ngo ibyo rero byatumaga badakora gahunda zabo ngo bari babizi neza ko mu gihe jenerali isabimana yari kuba ahari batari kugera ku byo bifuza aho rero niho batangiye kumupangira ku buryo nawe yazajyana na perezida habyarimana mu rugendo rumwe rwagombaga kugira isaramu aho bari bamaze gupanga umugambi wo kwica habyarimana ngo mu mibare yabo abasirikare nguni anguni ari uko habyarimana na sabimana bapfira rimwe noneho ibintu byabo byo gutsimba abatutsi bahereye iruhande bakabikora ntawe ubabangamira generani sabimana deogaratiasi ariyasi kastare mu buryo budashidika nk'ahari ku rutonde rw'abasirikare bahinduye abatutsi abanzi ariko nanone afatwa nk'aho yari umwe mu babangamiye bagenzi be ngo ni mu gutsemba abatutsi icyarimwe kuri iyi ngingo hari abagaragaza ko we ibyakorwa n'ingabo byose byazabazwa we nk'uko byagaragajwe muri raporo umutsinzi yakozwe na komisiyo y'umutsinzi yakoze iperereza ku iraswa ry'indege ya perezida habyarimana yagaragaje ko igihe bagosorana bagenzi be bemeranyaga ko bagomba kwica perezida habyarimana banemeje ko yagombaga kujyana na generale nsabimana ku kibi n'ik ngo rero nibwo bagusura yafashe icyemezo cy'uko jenerani sabe yagombaga gupfana na habyarimana kugira ngo asigage ugenzura ibintu byose afatanyije n’abaheza ngo ni bagenzi be nibwo rero tariki ya gatanu mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane jenerani sabe ku mugoroba yatunguwe no gusanga iwe mu rugo ibaruwa yari yoherejwe na koronelite yuneste bagosora wari umuyobozi w'ibiro bya minisitiri w'ingabo imumenyesha ko yagombaga kuzinduka ajyana na perezida habyarimana darisaramu

umugore wa nsabimana ni madamu wimana tanazi aganira n'umunyamategeko w'umubirigi aritije ghiwe ari umugenzi cyangwa wari urimo iperereza ku rupfu rw’abasirikare icumi b'ababirigi yamubwiye ko umugabo we nta gahunda yari afite yo kujyana na perezida kandi ntiyarasanzwe kuri urwo rugendo ndetse uwimana yabwiye umugenzi cyangwa w'umubirigi ko nsabimana yari amaze iminsi amubwira ko afite impungenge ko hari abantu bazicwa kandi bakicwa ari benshi ngo ariko ntiyamubwiye abo bantu aba ari bo rero bidashidikanywa ho icyo bagosoro yari yakoze yari akizi kuko yari abizi neza kuumwe mu bajenerali bake bari mu rwanda yari agiye gupfa kugirango atavangire akazumu gukora jenoside ngo ndetse mu gitondo cya karugo perezida habyarimana yageraga ku kibuga cy'indege kanombe yatunguwe no gusanga umugaba mukuru w'ingabo enerali nsaimana ari mu bari bujane na we kukubwa ku itariki ya 6 mata u99973 umugabo w'ingabo na perezida bari bagiye kuvira mu gihugu rimwe ubundi ntibyari byarigeze bibaho nanone mu buhamya bwa saratiye senyeri wari umwe mu barindaga perezida habyarimana wari ku kibuga cy'indege darisaramu yavuze ko ubwo perezida habyarimana yari amaze kwinjira mu ndege ya faru mirongo itanu ngo jenerali nsabimana na muganga wihariye wa habyarimana nibwana ko Kingeneye banze kwinjiramo bigaragara ko bari bafite amakuru y'uko batari gushyika mu rwanda amahoro ngo ariko mu kanya gato perezida habyarimana ubwe yarongiye arasohokara abahamagara babona kuyinjiramo ngo bombi binjira babonaga babizi neza ko ubuzima bwabo babushyize mu kaga ni nako byagenze koko kuko ku isaha igana saa mbiri n'igice ku isaha y'i kigali indege fariko mirongo itanu yororashwi gasandara igashyiga kongo ka maze abari bayirimo bose ubwo barimo na jenali major nsaba imana deogarate aliyanse kastale bapfiramo ndetse urupfu rwa habyarimana nabo bari kumwe rwahise ruhindurwa impamvu n'urwitwazo byo gutangiza jenoside yo gutsemba abatutsi ngira iherezo ry'umusirikare wamenyekanye cyane mu rwanda ni generale majurisemana deogaratias bakundaga kwita kastari aho twavuze byihariye ku buzima bwe iki kiganiro ngisoreje ahangaha kandi nshimira mwese mwadukurikiye muri iki kiganiro ahasigaye n'aho uba mu bindi biganiro byacu bizakurikiraho iki kiganiro mwakurikiraga mwagiteguwe na bizimana christia naho igihe wakibagejejeho mu majwi nitwe rike safari mwakoze cyane imana ibarinde imana ibarinde Aussitôt, un ancien gendarme rwandais, auxiliaire des Nations Unies, tente de mettre de l'ordre. Les forces armées rwandaises n'ont pas perdu la guerre, ils ont perdu une bataille. Ils ont perdu une bataille parce que c'était à ce moment-là momentané. C'était momentané.

yagumye kuyobora ndetse n'igisirikare kiguma uko cyari kimeze bakomeza guhabwa imyitozo bitegura kwisuganya bagagaruka gutera u rwanda byose byakorewe muri kongo o ku bufasha bw'abafaransa na leta ya mobuto nibyo byavuyemo ingaruka z'abacengezi bagarutse guhungabanya umutekano w'u rwanda nyuma ya jenoside ndetse kandi ibi bikorwa byanabaye isoko yo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi no kuyihakana nyuma y'ibyo byose icyo tugiye kugarukaho mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ni uburyo inzego z'ubutegetsi n'igisirikari byari biteye mu nkambi zo muri kongo ndetse turanavuga no ku mazina y'abari ya abayobozi ya b'izo nzego nk'ibisanzwe iki ni kiganiro ibyahishwe ukurikira ku nsinzi tivi wakiguteguriye ni pridense nsengo mukiza na bizimana cristia leta y'abatabazi ingabo zabo zari zafar interahamwe impuzamigambi ndetse n'abandi batandukanye bageze urhaye muri jenoside yakorea abatutsi bahunze bagana muri kongo batwaye abaturage basaga miliyoni ebyiri babwira ko bari kwicwa n'inkotanyi berekeje mu nkami zitandukanye goma bukavu n'ahandi ako kanya mubutuseseseko wari guverinoma y'abatabazi yahise ko izo mpunzi zarimo abaturage n'abasirikari ndetse n'interamwe z'impuzamigambi zihabwa ubuhungiro ndetse anazakira yazakira n'ibyo zari zifite zose birimo intwaro n'imitungo myinshi bari bahunganye abantu batandukanye banenga iki cyemezo cyo kwakira impunzi zigashyirwa na hamwe n'abasirikari bari bafite intwaro iki cyemezo cyo kwemerera abasirikari kujyana imbunda zabo mu nkambi kibajijweho na benshi ku buryo onore nganda wari umujyanama mu mbuto n'amahanga akaba arigeze no kuba minisitiri w'ingabo ndetse n'umuyobozi w'inzego z'ubutatsi za mobutu nawe byamutangaje bitavugwa kubona abasivili bavangwa n'abasirikari ariko ibi ntabwo byakozwe mu kwibeshya icyo mubutu yifuzaga ni uguhorera inchuti ye magara juvenari habyarimana yavugaga yuko yishwe n'inkotanyi byari mu mugambi wo gufasha exfr kwisuganya ikongera kugaruka gutera u rwanda igafata ubutegetsi muri kongo inkambi zarimo abanyarwanda zese zihinduka nk'igihugu cyari mu kindi kuko haisajya yo guverinoma yayoboraga izo mpunzi hanagiha y'igisirikari cyari gifite mu buryo buhamye amabwiriza yo gutera u rwanda kikirukana ingabo za rapiy inkotanyi zari zimaze gufata igihugu ibi byatumye rero bisa naho nka cyari cyahindutse mu bijyanyi n'ubutegetsi ahubwo icyari cyahindutse wenda ko ari uko batari bakiri wa mu rwanda bari ku butaka bwa kongo harisiyakirwaho guverinoma yagombaga gukomeza kwyobora izo mpunzi aho muri kongo iyi yamenyekanye ku izina rya guverinoma yo mu buhungiro perezida muri iyi guverinoma yo mu buhungiro yari dr sindi kubwabotewdol udwariamaze kuva mu rwanda ari perezida wa leta y'abatabazi uyu ndetse yari aribukavu hitwa akashusha naho hari ibiro bikuru by'iyi guverinoma ndetse na eta yamajoro y'ingabo uyu perezida wa repubulika n'ubundi nshingano ze kwari ukuyobora ibikorwa byose by'impunzi muri kongo ndetse no gushaka ubushobozi bwagombaga gukoreshwa mu bikorwa byagombaga gukoreshwa mu nkambi byari byiganjemo byo gutegura intambara ya gicengezi yagombaga kuza gukuraho ingabo za zarapeye inkotanyi uyu ni ku bwabo yanakomeje imikoraniro bya hafi na leta ya mobutu w'ikinshasa ndetse n'iamitera i paris mu bufaransa mu buryo bw'utegura intambara yagombaga kumusubiza ikigali akongera akajya ku butegetsi amaze kwirukana ingabo za rp inkotanyi yakomeje guhagarara ibikorwa byose akusanya amafaranga menshi yagombaga kuva mu mpunzi zari mu bihugu bitandukanye byo hanze by'umwihariko na amerika abyumvisha yuko igihugu cyafashwe n'abanzi b'igihugu uyu perezida sindi ku bwabo yakomeje gukorana bya hafi n'abandi bo muri afurika yo hagati aho yasabaga ubufasha bwo kumufasha ngo yongere gutangiza intambara ku rwanda

uyu wari ukuriye ya guverinoma y'abatabazi n'uwundi yagumyeho ya uyu nawe yar afite abashinzwe umutekano we mu nkambi kuko abasirikare baniya aga bari bakorewe n'uwitwa kapteni bikweno pieri celeste abandi bari muri iyi guverinoma harimo ari minisitiri w'ubanyi n'amahanga jerome crema bica mu mpaka nanone kandi uyu bica mu mpaka ni niwe wayoboraga iyi minisiteri no muri ya guverinoma y'abatabazi undi wari muri iyi ya guverinoma yari coroneli gasaki atanazi wari minisitiri w'ingabo wari minisitiri w'ibikorwa remezo yabaye yabayihaba menshi inosa ndetse muri iyi guverinoma yo mu buhungiro wari minisitiri w'iimereho myiza y'abaturage yari karemanzira ka wari uwari minisitiri w'ubutabera yabaye metre mbonampeka sitanisilasi wabari minisitiri w'itangazamakuru yagizwe karinganire josefu wari minisitiri w'urubyiruko muri iyi guverinoma yo mu buhungiro yari kayogora frederike ibyo gushyiraho inzego z'ubutegetsi ntibyarangiranye no gushyiraho inzego za politiki gusa kuko hanashyizweho ibijyanye n'inzego za gisirikare minisitiri w'ingabo yabaye koroneli atanazi Gasake wari wungirijwe na leta na koroneli waranyeretse aroize wari unashinzwe urebanwa n'imirimo imari n'amategeko undi muyobozi wari munsi y'aba ngaba yari koroneli ta oneste bagosora wari ushinzwe ibyerekeye politiki n'ububanyi n'amahanga iyi mirimo bagosora yakomeje kuyikora kugeza igihe yafatiwe n'urukiko mpuzamahanga manabyaha rwakira y'u rwanda yarusha tariki ya, ya, ya cyenda z'ukwezi kwa gatatu gatatu ubwo yariyawunde mu gihugu cya cameroun noneho mu buryo bwa gisirikare bwuzuye umugabomukuru w'ingabo yagizwe general major bizimungu auguste uyu kandi ni nawe wayoboraga ingabo za far mu ie jenoside yakora abatutsi yabaga uyu jeneral bizimungu auguste yariyungejwe na general de brigade kabiri ri

bari muri departema ya g bari majoro neretse Emmanuel wari ushinzwe iperereza muri afurika y'uburasirazuba ndetse namajoro twambaze Aroyizi wari ushinzwe iperereza mu bubirigi jfri cyangwa j yriooealena Colonel sebahiri antoine na namajoro fostn rikina Colonel ooe Auguste wari unirie amarotererho Icunga mari cyangwa se contabilité general ryari ishinzwe kapteni nyiramayabere imakire wahozanakora ako kazi

yari majoro kanyamibwa felisier wayoboraga g 2 na jfri yari letona colonel harahoza jean bosco g4 yaoberwaga na majoro nyampame evariste wari ushinzwe ubuhuzabikorwa serivisi y'ubuzima yayoberwaga na letona colonel dr mugiemanyi froudwal brigade yari ifite serivisi kwakira abasirikare bashya yabaga mu nkambi ya mpanzi yayoborwaga namajoro

uretse izo serivisi z'ingenzi diviiyo ya bukavu yari nagizwe na brigade enye brigade ya yitwaga brigade ya yariyoboye na letona coloneli gasarabwe edwal akungizwa na majoro se bahinzi silvestre brigade abiadyaa zmfrancis avier akunizaamaro kalisa victol biad a brigade ya ywa ntuyahaga bernard akungizwa na maoro munyarugerero venca

zikora n'indi mwe ishinzwe abareseriviste iyi diviziyo yariyorwaga na coloneli enzao tarcise akungizwa na letona coloneli nkundi ye leonari aha muri ii ya g 1 yayorwaga na majoro G2 yoyorwaga na major hakizimana andre akungizwa na majoro mugiraneza alfonse ndetse na letona colonel biza Anastase warushinzwe ibijyanye no butasi G3 cyangwa se g 3 yari yowe na major pilote haguma pierre celeste ndetse na G4 cyangwa se j 4 yari yobowe ya na majoro ngira pierre kandi divizi yari ifite abandi bayobozi batandukanye barimo capiteini nta bakuze gaspal wari umunyamabanga wihariyewoumugaa mukuru w'ingabo General majoro auguste Bizimungu kandi hari coroneli musonilavena wari ushinzwe ibijyanye na politiki hari Colonel kanyamanza andré wari ushinzwe ibijyanye n'ubanyi n'amahanga hari majoro niretse emanuel wari ushinzwe ibijyanye no kwakira abantu hari letona colonel setako frem wari ushinzwe amategeko ndetse na Ingeniel, naho. aha muri rutakamise gre ya goma service y'ubuzima yari yowe na letona colonel balance rtelor umupadri wari ushinzwe muri iyidivizio ya gisirikare ya goma yari padre placide dhirmana nde andioeudeha biad yabeyitaa briadeya yari ikuriwe na leta unakurikiranye yandikwe manweli akungizwa na majoro mudacumura silivestire burigade ya kabiri yitwaga burigade ya makumyabiri na kabiri yari ikuriwe na majoro bizabara Roha aruha yungirijwe na majoro budura augustine burigade ya makumyabiri na gatatu yari ikuriwe na majoro bararwerekana joel akungizwa na majoro nzabona impa joseph muri burigade ya makumyabiri na gatatu niho habarizwaga mu mubatari yitwaga bini yanke yari ishinzwe ibikorwa by'ubucengezi n'iperereza mu rwanda hagamijwe kwica abantu cyane cyane mu mujyi wa Kigali ngo batere umutekano muke Brigade ya kane itwaga Brigade ya 24 ya na Leto na Colonel Rwarakabije Paul yungijwe na Majoro turi ku David Emile Brigade ya gatanu yarugaga na Majoro ya Muremye Gasto na Majoro Ruhigira Joseph Desire noneho batayo aba reserviste ne kwigisha abasirikare bashya yari kuriwe na Leto na Colonel Hakizimana Stanislas akungizwa na Majoro Uwimana Francois Xavier niziha bose alone turi ku nkiko david emile na kapiteni barinda juvenal kandi ntabwo ingabo zatsindwe za fare zakomeje kwisuganya zari mu nkambi zo muri kongo gusa kuko mu nkambi zitandukanye muri Tanzania no zari suganyaga mu nkambi ya beneko hari batayo ari kuruye na majoro mutsinzi francois Xavier akungizwa na kapiteni kazabavaho pidance ndetse kandi aho muri benako hari uwitwa rietona coronel sebahire antoine warushinzwe ushinzwe imirimo y'ubuhuza hagati ya tanzania na burigade za rigoma ni bukavu ndetse kandi RDL imaze gushingwa uyu sebahiri antoine yafatanyije imirimo ibiri guhagarara ingabo no guhagarara RDL mu nkambi z'impunzi muri tanzania izi nzego rero zaba iza leta mu buryo bwa politiki ndetse n'iza gisirikare tugarutseho zaba zifite intego yo kongera gutera u rwanda izi nzego zashyizweho mu minsi ya mbere zarakoze zagezeho mu ubufasha butandukanye zihabwa na leta ya kinshasa yari ikorera na mobutu ndetse n'ubufaransa amafaranga aho bayakuraga uretse ku bufaransa banayakuraga ku bandi banyarwanda barahungiye mu bindi bihugu bitandukanye nk'ubufaransa birigi kanada leta n'umwe za amerika ndetse bakayakora no ku nkunga bahabwaga n'umuherw we kabuga felisiyane wari ukiri mu mishinga yo mu rwanda ariko kagaruka ppel inkotanyi yaramaze gutsindwa urugamba mu nkambi kandi abaturage batandukanye ngo bakangurire gutanga amafaranga yo gufasha ingabo zagombaga kongera gutangiza urugamba ku rwanda umuntu wese yaagafite imyaka y'ubukuru yabaga agomba gutanga ibihumbi itanu y'amafaranga y'amazayirwa maze uyu musanzu kandikuka mu gitabo cyitwa igitabo cy'ubugingo abasabwaga amafaranga bizirwaga yuko nibanamuka bagarutse mu rwanda batsinze urugamba bazajya bagororerwa bitewe n'imisanzu bagiye batanga muri make ibyo bashaka kuvuga n'uko nyuma yo gutsinda intambara buri wese yari kuza n'umusanzu yajya gatanga mu gisirikari igisirikari twabonye cyari cyarashingiye mu nkambi z'abanyarwanda bari mu bihugu bitandukanye yiwe harimo n'inzego za politiki kugira ngo bongere bisuganye bategure urugamba rwo kongera gutera u rwanda iba ariko ntabwo byabahiriye ingabo za kabiriya zahise zitera igihugu cya kongo zifashijwe n'ingabo za uganda n'inkotanyi maze bahirika mu mabuto aba nabo barahunze abandi bajya mu mashyamba gutsinda urugamba birangiriraho ngaho iki cyari kiganiro ibyahishwe wateguriwe na bizimana christian afitanije na prudence nsengo umukiza uyu munsi twari twagarutse ku nzego za politiki niza gisirikare mu buhungiro tureba uko zari ziteye kora subscribe kunsindi tivi ugikurikira ibiganiro bitandukanye bitambuka ahangaha bikubwira ku mateka y'u rwanda yaba asanzwe n'afitanye isano na jenoside yakorewe abatutsi naho ubutaha